Bya harya babyita byande, harimo ikimwe gifite isura imeze nk'umutanga, yikaraze wagira ngo bashushanyishije kompa ku wa gatatu. Kasuku, abo bana niyunze nabo. Bakita ndetse nyine kiriya. Abo bana be sinzi ubu muravuga, abo bana niyunze nabo, Kasuku. Hari icyana kimwe kigira isura imeze nka bashushanyishije kompa. Kiriya cyana Imana ijya kukirema ku wa gatatu, yararebye iravuga ati: "No, iki ngiki ntabwo njye nakirema." Urumva icyo gihe Satani yari akiri mu ijuru. Imana itereza Satani boîte mathématicale, iramuha ngo: "Genda ushushanye uruntu rw'urungumbiri ruri aho ngaho." Iragenda ishushanya kiriya cyana. Harya bakita nde du? Kandi urakizi, ni igishuti cyawe. Bari Reka kucyandika kunshyira muri kuri kabyindi, reka kunshyira kuri kabyindi. Abo bana bari nabo kucyandika ndabatinya. muri comment. Bari kucyandika muri comment, bari kuvuga ngo ni cya buri kantu, ngo ni buri kantu. Abo bana ndabatinya. Nicyo bita ngo buri kantu, kiriya cyana rero. Ikigore. Ntabwo ari benzi, my friend. Je Yo. Mwimenyereza abagore, none bari batumagira live, bakazajya bakora ibintu bidafite umutwe n'amaguru, ngira nk'ibicuruzwa. Ariko Dumba, ikintu kimwe njyewe nakubwira ni iki ngiki: ibi bintu tubibayemo imyaka myinshi, sibyo? Ibintu dukoze iki? Ibi bintu tubibayemo imyaka myinshi. Kasuku, usubiramo iryo jambo uvuze. Ibi bintu tubibayemo imyaka myinshi. Ushatse ureka warekeraho. Si uwa mbere waba abaje kuvuga ibyo avuga just kugira ngo abone aba followers. Barabigerageje, umuntu akaza akavuga ibintu, undi akaza akavuga ibintu, undi akaza akavuga ibintu. Rwose ayo mafaranga baribwa bajye bareka kuyatanga. Sibyo. Bajye bareka kuyatanga. Noneho nkajya kumva nkumva umuntu ko ibyo ngibyo ntongere no kubimvugira. Aba ari transfer, nta nubwo uba uyamukuye mu mufuka. Transfer ndagaze ukajya muri banki Oya. ugakora Ibyo send. ngibyo umva nkubwire mwana, ibyo ngibyo ntongere no kubimvugishaho mwana. Njyewe rwose mba numva nyine mba numva mwana. Noneho Arli ni umuntu ukunda drama mu buzima. Uzi ko sinzi niba Arli ajya profitira mu bintu nk'ibyo ngibyo bro. Uzi ko nyine ashobora kugenda man agashimishwa no kumva gusa igira ibyo bintu birimo biraba, just ngo akaza ngo aje gutanga ibitekerezo, nta gitekerezo. Umuntu atanga ibitekerezo nta Ndakubwiye. gitekerezo agira. Ndakubwiye, umuntu akora transfer akaza akarira. Umuntu abahungu bagira ukuntu arimo barandikamo, rwumva ngo wamuhaye akanyafu sha. Urumva uwo mugore wese mbanze nsinye.